Nyagasani Yesu nabane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu yari yiriwe yigisha imbaga y'abantu avugira mu migani. Umugoroba ukubye abwira abigishwa bati twambuke dufate hakurya. Nuko basiga rubanda aho bamujyana muri bwa bwato yahozemo andi mato aramukurikira. Nibwo haje umuhengeri mwinshi maze imivumba irenga ubwato butangira gusendera. Yesu we yari ku irango asinziriye ku musego. Bamukangura bamubwira bati mwigisha ntacyo bigutwaye ko tugiye gushira. Nuko arakanguka akangara umuyaga abwira inyanja ati ceceka tuza. Nuko umuyaga urahosha maze ituze riba ryose. Hanyuma arababwira ati icyabateye ubwoba ni iki? Mbese ntimuragira ukwemera? Bagira ubwoba bwinshi barabazanya bati ubu yaba ari nde wumvirwa n'umuyaga n'inyanja? Iyo ni ivanjiri ntagatifu umbizwa Kristo. Bakristo bavandimwe, dusangiye ukwemera. Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Nababwiye tugitangira igitambo cy'Ukaristiya ko twifatanyije n'abandi benshi batureba kuri Patches TV ndetse n'ab'ijuru n'abamarayika mu ijuru. Ni impamvu yo kwishima, ni impamvu yo kwishimira ubukristu bwacu. Ivanjili tumaze kumva n'amasomo yose twumvise aradusaba kugira ibintu bibiri mu isengesho ryacu. Tugomba kugira ukwemera, tukarwanya ikintu cyose cyadutera gushidikanya. Ngiye kubibasobanurira. Habayeho mu gihugu cya kure, habaho amapfa, imvura irabura pe, barasonza, barababara. Ariko bigeze aho abasenga, amakoraniro y'abasenga, abakarisimatike, abanyamutima, abanyampuhwe n'abandi bose muzi, bose barikoranya bati tugende tuvuge isengesho. Tumaze gusaba penitensiya, twanze icyaha, Imana izaduha imvura. Barasenga pe, barasenga, basaba penitensiya, baratakamba. Ariko noneho umwe mu bakarisimatike muziko hari igihe banerekwa, arerekwa, aravuga ati hari icyo mwishe. Bose bakareba nafati rwose ari penitensiya twayikoze neza, ari isengesho ryacu twabikoze neza. Aravuga ati kuki nta wazanye umutaka? Niba muzi ko Imana ibubaha imvura, none murataha mute? Niba mufite koko amizero ahamye, muzi ko Imana iri bubasubize ko Imana ibubaha imvura, mwagomba gakuza mwese mwiteguye, mufite amakoti, mufite n'imitaka. Ariko kuko mufite ukwemera guke, murasenga yego, murapfukama yego, ariko ukwemera kwanyu ntabwo kuzuye. Ababigishwa ba Yesu rero bari babonye ibimenyetso yakoze, bari babonye ibitangaza yakoze, barabibonye. Ariko noneho barakibaza ati se uyu ninde? Baracyashidikanya, baracyafite ubwoba, ntabwo baragira amizero ahamye. Natwe turi abakristo, twarabatijwe, turakomezwa, amasakramentu turayahabwa yose uko kiliziya ibitwigisha. Ariko iyo dusaba kenshi na kenshi tubura koko amizero ahamye, tukabura n'ukwemera, kuko ibyo dusabye
tuzi ko tubisaba papa wo mu ijuru koko twadukwiye kugira amizero ahamye nk'abariya bakoze neve nibasaba imvura ariko ntawateganyije ko imvura iri bari buyibone koko noneho barangiza bagakenera umutaka kugira ngo batahe n'amakoti yo kwifubika. Muri icyo gihe rero Yesu yari yiriwe yigisha imbaga y'abantu avugira mu migani. Yesu yigishaga mu migani bigatuma bamwe bumva ariko bakumva ibindi bishakiye. Noneho abigishwa nimugoroba bakaza kumubaza ati se urya mugani w'umubi ibyo wavuze washakaga kutubwira iki? Noneho akabasobanurira ati mwe rero mwe mbashaka ko mumbaza kugira ngo mbasobanurire naho bariya bafite amatwi ntibumva bafite amaso ntibabona baba baraho bakanuye bategereje gusa ko mbatuburira imigati bakarya bagahaga naho mwebwe mugomba kurushaho mwe mu rumwihariko mwe ntabwo umeze nk'abariya. Ari nabyo Yesu nyine ashaka ko muri iki gitambo cy'Ukaristiya tumusaba dupfukamye kugira ngo tuve muri abo bafite amaso ariko ntibabone bafite amatwi ariko ntibumve bakaza gusa baherekeje abandi. Yesu rero yarambutse hamwe n'abigishwa be mu bwato mwumvise ko habaye umuhengeri ukomeye cyane noneho we yarasinziye yararyamye kuko yari yiriwe yigisha kandi akiza n'abarwayi. Noneho baratakamba ati mwigisha ntacyo bigutwaye ko tugiye gushira? Nuko arakanguka akangara umuyaga arabwira ati ceceka tuza. Ntabwo Yesu yabarakariye ko bamukanguye kandi yari yiriwe akora ashaka kuruhuka. Oya, yakangutse ababwira ati kuki mudafite ukwemera, kuki mugira ubwoba, kuki kugeza ubu mutaramenya ko ndi Imana kandi ko naje nje kubarengera nje kubataka nje kubafasha nje kubakiza. Ku cyumweru gishize ababyibuka twijihije abahowe Imana y'u Bugande wari n'umunsi w'abarayiki. Muribuka mu butumwa twasomye ko bavuze ibibazo byugarije igihugu cyacu, ibibazo byugarije sosiyete yacu muri ibi bihe. Muri ibihe kugarijwe n'ikibazo gikomeye cyane kitwa COVID ya 19, coronavirus. Ariko noneho si icyo gusa, na sosiyete yacu n'ubukristu bwacu n'imiryango yacu. Musenyeri yatwandikiye twibutsa ko hari ikibazo cy'ubutane kigeze ku rwego rubabaje rutangaje. Abana barera barumuna babo kuko nta babyeyi bagira. Imiryango iyoborwa n'umubyeyi umwe kuko undi adahari kubera impamvu zinyuranye, ari muri gereza cyangwa se ari mu buhungiro. Imiryango itabana kubera ibibazo binyuranye, nk'abagiye gupagasa, abahunze n'ubukene. Imiryango ibayeho mu bukene burenze kuko bafite isambu ntoya cyangwa se hari n'abadafite isambu kandi bari mu cyaro. Niyo sambu itera, namwe mwibaze. Urukundo ruke mu baturage, mu bantu, abaturanyi bacirana amarozi, kandi benshi ari abakristu barabatijwe. Abantu bakuru basheshe akanguhe bibana, nta miryango bagifite, inshike, nta n'ubwiteganyirize bakoze bafite. Ubona ko nta kindi cyabarengera usibye sosiyete iraho hafi. Abangavu batwaye inda bagacikisha amashuri. Ibibazo ni byinshi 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 cyane. Twari dukwiye
kubwira Yesu ati nyagasani ibyo byose koko ntacyo dukoreye ntabwo ubona ko ko ari byinshi ko bikabije nyagasani ntacyo bigutwaye ko tugiye gushira ariko nta kwemera dufite turabura kwemera kandi kenshi na kenshi turanashidikanya turashidikanya ntitugirwe ntitugire amizero amizero ahamye amizero ahamye ivanjiri izi gihe muri ibi bihe twese dufite ubwoba bwa covid bakubwira ko noneho hari indi iri mu bihugu by'ibituranyi ifite ubukana inshuro enye kurusha yari isanzwe nokibaza ati se ibyo bintu bizagenda bite bakakwereka abantu batangiye kwigurira za bomboni bazibitse abantu bamwe batangiye kuvurizwa mu modoka zabo abandi muri stade ukumva biraguhungabanyije ariko tugira ukwemera tutakambire Yesu tumubwira ati Yesu ntacyo bikubwiye ko tugiye gushira dutakambire rwose dukize kandi urabishoboye twe turamuzi ntabwo ari nk'abariya bavuze ati uyu yaba ari nde wumvirwa n'umuyaga ndetse n'inyanja twe turamuzi tuzi ko ari umwana w'Imana kandi ko yaje aje kutwiha aje kwibanira natwe tumutakambire dufite ukwemera guhamye adukize mwumvise mu isomo rya mbere Yobu uriya mugabo w'intungane mugabo wari utunze umugabo wari wemewe noneho akagambanirwa na Sekibi aramugambanira ajya kumurega ati ibyo byose niba akora byiza niba kumvira niba akuri hafi nuko wamuhaye noneho byose ari ubukire ari umuryango byose birashira noneho n'inshuti ze nazo ziraza inshuti ze ziza kumukwena zivuga ati rwose ukwemera kwawe ntako cyabaye wari inshuti y'Imana kuko ntabwo ibi byose byakakubayeho Yobu arakomeza akomera ku Mana yatuka Imana ariko noneho anabibutsa ko Imana iturenze ninde wafatishije inyanja inkombe ebyiri igihe yapfukunukaga mu nda y'isi maze nkayisesuraho ibicu nkayikindikiza ibihu bibuditse Imana yaremye ijuru n'isi iboneka n'ibitaboneka wowe urajya impaka nayo ute urashidikanya ko itagukiza ite uribaza byinshi kandi udafite ibisubizo aho kugira ngo upfukame usenge utakambire Imana kuko byose bihira abakunda Imana nkuko Pauli intumwa yabitubwiye anarangiza avuga ati se niki cyantandukanya n'urukundo Kristo yankunze ati ntacyo byaba ibyorezo byaba inzara byaba ubushomeri byaba umutekano muke byaba icyo ari cyo cyose ntacyantandukanya n'urukundo rwa Kristo mwabyumvise mu isomo rya kabiri aho avuga ati bavandimwe urukundo rwa Kristo ruraduhibikanya iyo tuzirikanye ukuntu umwe yapfiriye bose bikaba rero ko bose bapfuye muri Kristo kandi koko yapfiriye bose kugira ngo abariho bataberaho bo ubwabo ahubwo babereho uwapfiriye kandi akazukira kubakiza uwo ni Yesu Kristo waje kudukiza uwo ni Yesu Kristo ushaka ko tumusaba kugira ngo adukize kandi noneho tugire ukwemera nyako tureke kuba abahakanyi tureke kuba abadafite ukwemera ahubwo tube abemezi kandi noneho twe kugira ubwoba ari ubwa Sekibi.
ubwoba nuga se kibi se kibushaka kugira ngo tugire ubwoba dukangarane twe gukomera ku mana yacu nyagasani Yesu nabane namwe nyagasani Yesu nabane namwe muhaguruke twamaze ukwemera kwacu